Ako muze wajya wiyubaha. Ziba aho ngaho wanturumbutse wantaragahanga. None se ko nari nageze hahandi ko nari kukubona niho mpagaze. Shamaze umwanya munini cyane nkutegereje, sinzi rero ahantu ugeze kuko ndumva nanananiwe guhagarara. Yego nyine banguka nyine tu banguka kuko ndumva ntananiwe ntanana ari kubyumve. Noneho izuba riranyishe ariko byumve. Mva ndagukumbuye byumve. Ndagukumbuye cyane. None se nari mpagaze nyine hahandi. Ubundi se nanga wambwiye ku kazi k'umuhondo nyine ka MTN. Ego. Nyine ugeze hehe basi? Ndumva njye naniwe rwose nshaka no kuba mva kuri iri zuba. Uranguka nyine tu. Ndagukumbuye, mva nkumbuye kuguhobera nkaguhubiza ubwinshi bwinshi cyane kuko ntabwo duherukana. Se buriya duherukana mu mwaka wa kangahe? Ndumva duherukana kera cyane. Banguka rero. Ndagutegereje rero ntabwo nahava nakubonye. Ese uranyibukara? Ngaho banguka nyine ibindi turabiganiraho uhageze kandi wibuke unzanire bya bintu. Okay, sawa. Ko nakuze. Ewa ngiye nturutse imihanda yose mane mba ncabayinga ngenda nigwiramo fresh, sinzi ukuntu mpindukiye nyine mbona inani ihagaze aha ngaha yipoye, ndavuga ngo why not nayiteramo akantu k'agapisi tukibwirana ubundi tukarebana ko twavuga amazina. Ariko abasaza b'iki gihe ubu se ubonye umwana nkanjye ngiye nkwiye guhagararana nawe mu muhanda tubusa turavugana iki? Ubuse ntabwo duhagararanye, reba iyo foto atwara iyo foto ubundi turutse ubundi rwari banaporeje mani izi bazita 6 pack ahubwo ngiye ni 8 pack. Ntabwo ariwe twavuganaga rero. Ntabwo ariwe twavuganaga twanazihuza ariko. Oya ntabwo nahuza nawe, uri umusaza urashaje. Gusa navuga n'iki n'abasaza? Wasanga bavuganaga na karya ibwami iraho iciriritse iri aho ngaho mani. Twebwe turi abantu b'abahasira bazi icyo gukora. Ngewe ibintu byose nabinoze urumva, akazi nagakora, naguhingira, nasufura, nagutama iyo nzobe yawe ikayaga. Nubwo ureba utangiye no kwirabura, utangiye kuzana ibintu by'ibihushi by'ibishahuro, nkajya nkugurira ibishahuro bigezweho biturutse muri iyo za Burayi. Rwose muze wikirirwa wivuna kuko ntacyo navugana n'umusaza nkawe ubyaye gatanu. Ariko sha urenda kuvuga ngo mbyaye gatanu, muri abo batanu mubyaye kangahe? Uri uwa kangahe? Siko nangana n'imfura yawe. Imfura yawe ibyaye nka kangahe? Abuzukuru n'abuzukuruza. Ibyo ntabwo bigikora wakajije. Abasaza bamwe na bamwe turi abajeni, tuzahora turi abajeni, tuzi icyo gukora. Tuzi kwita ku bana bameze nk'amwe. Urabona kabisa uri ndusi. Mbana n'ibiraya hano. Nkoraho muze. Ntacyo navugana nawe rwose. Ntacyo navugana nawe. Kubera iki? Reka. Batema akarongo se nkuririmbire kugira ngo ibintu bibanze bigende neza. Nta ndirimbo yanciranye, gusa wowe wamenya kuririmba. Reba ibikweto wambaye, ipantaro byacitse. Izi bazita Air Force 1. Rero ntacyo mva ubwo se sheri wanjye kataza we kamuhamagara ahubwo. Mva murabura akantu gatoya reka kwirengagiza. Winesha umutwe muze. We petit les enfants ubane wikomeza kunyita umusaza kuko njyewe ntago mbyaye sowaso. Ndasikia mi? Ah, muze wigomeza kundora mu matwi kuko nakubwiye ko nta gahunda mfitanye nawe. Ariko ja abana b'abakobwa ni beza pe. Ariko wakareba izo mbaraga muzikura ja urikonka umurangasye ngo duhira ngo uzurabona ndi umuduhizi sha. Ariko ukungana nizo mbaraga ubwo urabona bingana. Ugize nguki? Jina la Yesu ndebere umuntu. Turashize none. Ako muze ukungana uko nuko witwara uranabihura ako wagiye wiyubaha. Bacaca ndagaca. Ahubwo ibipeti nkamwe mutinyuka mugasuzugura abantu bakuze muba mugomba kutwubaha twavuga mukatwumva nakubwira nk'ubu ngubu ukahita uvuga uti nkahita nkujyana nko mu gitanda tukajya kuganira nkakujyana mu buriri turashize none tukareba uko byifashe. Hakura aho ngaho wasamye gusa wiyahuza utuntu tw'utugambo ku myaka ufite n'umuntu mufite urumva bihura wowe ujye muvuga gakeya ibikorwa byinshi sibyo? Hanyuma se wowe ukunda utanyubashye njye nakubahana. Ugize nguki? Ariko sha uri na cyiza byo. Agaswingingi uri na potesho walaye. Yes we. Muze. Yo. Gahambe mfi n'agahanga kabi wagira ngo natwe. Umva ariko murabura akantu ase ndahamba mpambi cyangwa twahambye kari benshi n'ubu kandi nawe hari igihe naguhamba buriya ushobora kuvuga guhamba nkahita nkuhamba buriya hari ukuntu ikibiri cyanjye kiba cyashatse cyawe ugakena nyine ko imibiri ihuza nyine ibintu bigakora sirikwe positive na negative ibintu bikagenda neza none nkaba naguparamira nk'iminota ingahe nyine ukagenda wumva umeze neza nyine uwo mushira abantu mufite imishiha nkamwe kugira ngo mube mumeze neza fo reba ukuntu ubu ndeba nk'amaso y'inyana ariko muze kuba mpagararanye nawe ndi kumva binteye isoni. Isoni ziki? Singana nawe. Kumanyoko se nako wenda ntabwo kumanyoko ari sawa kumambuzi wenda kumambuzi ntabwo twahuza ibintu bikagenda neza ukareka ku nanjye narambiwe mwana umugongo hano bumaze za rubaga imani za zitangiye kugenda ziyespira ukuntu vana ahangaha vana ahangaha n'ubundi urindaye urateze ziba amabyinda n'inyoko amabyi nawe amabyiwe kabyibure nkayo n'ubundi utetse nkayo wantumbi ariko wabonye nakoroye ukagira ngo njye sinagutuka nkagutukuza waka shyimba we. Oh no! Bandeba siki aho urashaka igipfunsi ngiye vuga niba ushaka igipfunsi tugikine mwana wambwa sibyo ko ntakwita umugore ntago narwana n'umugore ngewe. Ako muze wajya wiyubaha ziba aho ngaho wanturumbutse wantaragahanga ugize nguki n'uwo nyigisha ikinyabupfura wowe imyaka mpagaze ingoma maze guporeza wowe uranyigisha wowe uruserebeni rw'ejo bundi utikura nayo rwaneyeho. Ako muze mubaze. Yesu mbaza nari. Yesu si umwana w'Imana. Yesu ndabizi kabisa. Imana si umubyeyi wacu. Of course. None Yesu bamubambye bamubambishije umusumari wa kangahe? Yeah, for sure. Sikenze si. Ngiye kukubamba nongera ngo bambure kuko agasuzuguro ufite. Nta kindi cyakamara usibye umusumari wa 15. Kabambenye kugahambe.